zirinda abaperezida ariko zanjye zirinda abaperezida zirinda abaperezida uzi ko nawe uri perezida w'imihanda nanjye du perezida se ntabwo ubyibuka babyibagiwe arabyibagiwe man okay Mbere na mbere it's achievement ni achievement ikomeye Ureka ndebe niba nabikora ndagerageza ndebe ko nakira ndakinagiranga naho bigana yeyiya Ureka ndebe niba nabikora ndagerageza ndebe ko nakira ngano bigana yeyiya Nararise Nasanze ko ni official bari kuyishishura cyane bari benshi cyane kandi ndashimira abantu bamaze kureba indirimbo yanjye n'abatarayireba mbaye mbashimiye mu gihe wenda tutazongera kubona na vuba Nipeoneka Suez ngine Legacy TV cyangwa ko subscribe ngako Legacy TV mu ntara majyaruguru amajyepfo ibirengerazuba umujyi wa Kigali aba diaspora muri America Asia Oceania America ibindi byose bya Afrika turashimye cyane ngako kuri Legacy TV n'abantu bingenzi Imana ikomeze ibahe iki umugisha mu muco nyarwanda baravuga ngo nta kuri Imana itageze umuntu ndetse nta nayita gukura umwana ni umutware kandi ngo ubuye umwana apfira mu iterura Yari umwana wararaga mu kiraro akararana hose abonetse ku makarito n'andi hantu henshi cyane gusa ku bw'Imana igira neza kandi yumva abantu ikanagira impuhwe yaje guhura n'umunyamakuru muri Inda Irene aza kumukorera ibintu byinshi bitangaje kandi bishimishije bwa buzima bwo ku muhanda yabumukuyemo bivuze ko yamukuye ibyapa ubu ngo akaba ari umugabo umustar umeze neza cyane abantu benshi mukunda mwamenye mu mana y'imihanda ubu ngo nicyo gihe kugira ngo azabiyereke abereke taraye in Legacy TV nitwa P Onika Suez uyu turi kumwe yitwa Kenny Kenny wana sa uko fresh fresh uko bije bije cyane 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 yo kujya twinjye muri vibe z'ikiganiro fresh cyo tanya tuvuga ngo nagize ngo twagiye Nagize ngo mbuze ubuzima mpfuka igihe papa yihakana mama ndeba siga urwibutso rwo kuducira mu maso kugaseseme kenshi ari ndarenga tureba nabonaga mama ari kurira senga ati mana cinzira abana nibarembe kuva ubwo natangiye gusyaga n'umusigi kuwubona ari hamana ubuturo bwanjye ikiraro indeba kure yangirijimye ejo heza hanjye nihagaragara ubuturo bwanjye n'ikiraro indeba kure yangirijimye ejo heza hanjye nihagaragara yewe mana y'imihanda mvana muri uyu mwanda uyu mubumbe na cyanga uko bucyanda wanga Owe mana y'imihanda yo Kenny. Mana y'imihanda. Yama iso talented bro. Ufite talent y'ubwoba. Ariko uyu munsi vibe uje mu ziteye ubwoba papa. Iki gisimba bana. Bakita champion. Champion. Narebye kugenda nabwirinzi. Ana naga bihagije. Aho ndi bihagije. Ufata champion. Ufata champion. Ufite nziza bro. Thanks man. Nayira gushimiye. Iyi se yatama gutu gushimiye. Zirinda zirinda abaperezida ariko. Zanjye zirinda abaperezida. Zirinda abaperezida zirinda abaperezida uzi ko nawe uri perezida w'imihanda nanjye du perezida se ntabwo ubyibuka babyibagiwe arabyibagiwe man okay mbere na mbere it's achievement ni achievement ikomeye kuba wa mwana wagendaga wararaga ku ikarito ubu ngo baza mu modoka nziza imeze kuriya urumva ukaba ufite imbwa nkingi ya witungiye even if unambaye neza bigeze angaha wari umupeti abantu bose babona akabona akaciriritse nawe ukaba ari umuntu wishimiye urabona ko mu kamera ivuga ati ariko nkwiye rwa kamera bosi iba bimeze bite uragira ubusaka ibintu yitwaje none se brother amakuru y'iminsi mana shanari bimeze fresh ikintu cyo gihe cyo gushining iki ni cyo gihe iki ni cyo gihe cyo kugira ubwirinzi burenzeho n'ubwo inyamanswa unakomeye cyane man kuba ufite tari ikomeye cyane si ibyo ngaruko kandi si ibyo abantu batindaho babonye kuri umuhanga uzi kwandika uzi no kuririmba
gusa mu ndirimbo yitwa n'icyo gihe hari amagambo cyangwa kutugira tugarukeho utwese twinjira tuguruka waravuze uti babonye nsubiye nk'ishene aravuga ngo nakireke n'ikije gusubira mu matabi hari niho cyarimiwe ariko Imana yaje gukinga akaboko ndongera ndagaruka ubundi umugabo umeze neza cyane wowe ubwawe irinda kimara kukuzana bro usohoye indirimbo y'imihanda ukabona biriya bintu bikubaye wongeye usubiye muri gereza wongeye kugufunga ntago watekereje ukavuga uti none ubundi ubuzima bwanjye n'ubu ngubu naremewe pe icyizere cyawe cyakimeze gitariye niko byo bimeze nkibona ingoma isohotsa ku kanyiri no kurebwa cyane bikankabona n'ubundi mise nsubira gereza ese numva nyine ubundi nangiye kwiburira icyizere ndavuga ati ubundi ibi bintu banza ari ibyanjye kweri ndi kwiruka ku buzima butari ubwanjye n'ubwa gereza aho n'abantu twari turi kumwe benshi akagatosha ubundi hari imbobi ibi nsirimo wowe waba umusirimo ute nuko byabagenze nyine kwiheba ariko biza kugira Imana iza kumbwira yuko nagomba kwiheba ubuzima bwawe uri hariya mu nkuta bwari bumeze gute ubuzima bwanjye hariya ukuntu bwari bumeze na kwari ukwiheba cyane no gutekereza ibintu byinshi ariko natekerezaga nkavuga ati ubuzima hanze nari ngiye kugira cyangwa bikunde nimusubira hanze nta muntu uzanyumva n'undi bazumva yuko nyine ari imico tu nangiye kwiheba gusa hari abantu benshi baba barimo bakakubwira ati mani wikiheba abandi bakaguca intege ngize Imana mbona ikinze ukuboko nsohotsemo ndashima Imana mu gusohokamo ukakirwa neza ndasibwo rwamenye ubwo wasohotse ugahita unabona management ako kanya Imana wayibwiye ngo iki navuze ngo hareruya ntabwo se wabibonye ese nera ka hareruya kihuse uvuze akama Nta nubwo wavuga rero iyo uri guhekenya akantu papi ntabwo biba icyubahiro cyawe gitanze fureshi ntabwo ari ngombwa kuvuga cyane uvuga ngo nubwo navuga ati hareruya hareruya nawe uvuga ngo ame nivuge kabiri se amen amen yo kenisa ubonye management nyuma yo kuva muri jail n'imigisha arije nyuma yo kuyavuga uti ndarangiye ese iyi management yawe ubu ngubu nyuma y'indirimbo nicyo gihe turaza no kugarukaho mubanye mute nshya tubanye neza abona akamodoka kaba kari aho ngaho ese ubundi ubona ntabwo wabyibwira kari akamodoka ko hari abantu benshi bakoze imyaka mujya mukorana si ubona baza ku kamoto ariko byaranze niba ukoze ameza angahe nsigaye nigendera unaguze imbwa ya miliyoni eshanu imbwira yenda ntabwo iyi champion irayenda ibaze ariko iyi boro kugira ngo nayite champion hari ukuntu tujya tujya mu masiganwa y'imbwa mu kurwana kw'imbwa imbwa iri hejuru bro nayo ifite imana ibigarika zose ewa ifite talent kabisa so keni reka twinjire kuri nicyo gihe nshaka kugira tuyirimbane ubundi tugende dukomeze vibe zacanga hano se hari ahantu yasohokera hari ahantu yasohokera aho yasohokera ushaka wabibwira hari ribi nyire ku isi nyire kure nta kibazo sanze bose none se ni fureshi tujye kuri n'icyo gihe tuyirimbaho kugira ngo abanyarwanda bapruvinge imana urashoboye n'ubundi barabizi ahubwo nshobora ngo babone no kuri mikoro mani uririmba kandi nta cyuma bakemera mani twagiye se kuko tutarabyariye danjeyi kwirukanka byo ni byanjye inkuru yanjye yo ni nshamugongo imbere yanjye hari habi nakatiye ubuswingi nabura future yanjye nakatiye ubutini nyireba muri mirror I can never forget my past nahaboneye byinshi nkabura naho nyura nkita umwana mubi nta nicyo nakosheje I want to play game for life I want to live be happy in my life but don't have it in my mind oh mami my blood I miss you nubwo mbibona mbarara urugamba twagiye kuri nicyo gihe reka ndebe niba nabikora ndagerageza ndebe ko nakira ndakinagiranga naho bigana reka ndebe niba nabikora ndagerageza ndebe ko nakira ngana naho bigana
akabimbwira nyine nanjye yabwira ati erega buzacya na joro ridacya karangira nyine bani bizamo kwiheba ariko ngiye ntago nyishaka kwiheba nyishaka kwiheba naje kumenya yuko Imana iriho kandi kuri ibintu kandi byose ko bishoboka byose birashoboka igitekerezo cyo kwandika indirimbo kayita nicyo gihe cyaje gute igitekerezo ahantu cyaturutse byaturutse nyine tore Imana y'imihanda byaturutse ukuntu abantu bavuze benshi bagatera comment bavuga ati benshi barambwira ati komereza urashoboye akaba hari abacinyi bakavuga ati wowe sha wowe nkashima Imana ariko ubuzima bari danger bro na hantu umuntu aba yari yagera tuba tugishakisha nayo mpamvu mba naje vuga ati reka njye kubwira abakunzi banjye banyumva banyumvira kuri channel yanjye bakajya kundira kuri channel yanjye ndabizi nahinduye cyane nahinduye cyane ntabwo yaciyeho Imana y'imihanda ariyo ntabwo ariyo ikintu nacishijeho nicyo gihe kubera ko Imana y'imihanda yari ya Irene yaciye indirimbo ari ya Irene nafunguye cyane yanjye yitwa Kene official kuri Instagram abashaka kunyandikira bakampa ibitekerezo nabo banyandikira nitwa Kene wapi Kene Music Rwanda nasanze Kene official bari kuyishishura cyane bari benshi cyane kandi ndashimira abantu bamaze kureba indirimbo yanjye n'abatarayireba mbaye mbashimiye mu gihe wenda tutazongera kubonana vuba tuba turi ahantu kuvanga igitekerezo ku cyakomeje cyiza yandikira indirimbo nk'iriya abona muri iyi minsi hagezweho abantu twavuga ko indirimbo ziri gukundwa cyane ni iz'urukundo nizwaka abantu benshi barimo gukora urateganya kujya mu ndirimbo z'urukundo cyangwa urateganya kuguma muri vibes nk'izi ngizi zo gukangura abantu oya abantu nzabakangura igitekerezo kinjemo ngiye cyose nzacyandika cyose ndandika ndakeka nzakurikizaho indirimbo ijya kumera nk'iy'urukundo nkurikizeho n'indi ndirimbo yo kubwira abantu nyine ukuntu bagomba kwitwara n'iki gusa ntabwo nzaguma muri vibe yo kuririmba ino njyana yanjye yo kwandika ibintu akenshi babifata nk'aho bibabaje mba ngomba no kunyuzamo nanjye nkiyerekana nk'umuntu wiyakiriye nk'umuntu usigaye ufite urukundo mbere nari no love ariho arashiriye ariko ubu ngubu reka ibintu ni amahoro nayirebye njye bwa mbere yari ifite views 200,000 ufite wasabi 300,440 ubu ngubu nari mirongo kure ifite 600,000 wasabu views igeze ku 2,027 ijo pansike indirimbo yawe nicyo gihe ubona yarakiriwe n'abanyarwanda kandi no kuri cumi nshyashya bari kuyikunda nacyo cyatumye mbashimira kandi bisa bumve ko mbashimiye n'abatarajyaho bagende bayarebe ni nziza ifite sound nziza ngira ngo ibonye melody ifite ubutumwa ni nziza kabisa ariko abantu nyine bari kuyakira neza cyane icyari cyabiteye mbere cyatumye itarebwa ku munsi wa mbere ni uko ntabwo bari bazi ahantu nayishyize ntabwo nta mu bantu benshi bigeze bayipositinga nk'uko iya mbere yari yapromotinzwe cyane ariko ndabizi yuko bizagenda biza biri kugenda biza abantu bayimenye
Kubera ko niba warayirebye igeze ku bihumbi bingahe by'abasubscribe bitatu, abantu bakaba bayihutiye muri uyu munsi umwe w'ejo, ikaba igeze ku bihumbi icumi, urumva nibyo ngibyo. Okay, umva harahiye byataye, gushimira Imana. Gushimira Imana. Reka tujye ku rugendo no icyo bita life changing, ukuntu ubuzima bwawe bwagiye buhinduka. Kenny wararaga mu kiraro, ubu ngubu ni umupapa, umupatro. Umupatro umeze neza cyane. Life yawe mu magambo make, minota ibiri, yahindutse ute uko wagiye ubona i-changing? Life yanjye ukuntu yahindutse, yahinduwe n'abantu. Yahinduwe n'abantu, cyane cyane abakunzi banjye. Kubera ko nta mwanzi waba yarampinduriye life, ahubwo niyo yaba yarayihinduye, yaba yarayihinduye nabi. Life yanjye ukuntu yagiye ihinduka, nyikora Imana y'imihanda, nibwo yatangiye guhinduka undi life yanjye, nubwo yagize akabazo nkagenda, ariko hari benshi bari bamenye. Ndashima Imana ko life kuva nyiva gereza ntabwo nigeze nongera guhura n'ubundi buzima ubi nyuma y'Imana y'imihanda. Yatangiye kugenda menyana n'abanyamakuru, abandi ba star, abandi abantu nyine bifuza kumpa ibitekerezo. Yampa igitekerezo nkacyandika nkavuga ati ni gutya, abantu benshi bakamagara bakambwira ati bigenze gutya. Ndashimira n'abamfashije cyane, nkashimira na management yanjye kugira ngo urayizi only one. Nshimira cyane cyane, nkashimira n'inshuti zanjye nyinshi koko zamfashije. Bro, ndabashimira cyane. Tugiye kuvuga ibya life byo ahana ni birebire cyane kabisa. Umurinda wa Irene mu ijambo rimwe umufata ute? Umurinda wa ukuntu umufata, byarenze kumufata nk'umuntu uzamura impano gusa. Nsigaye mufata nk'umuntu ahubwo ubera abapapa abana atabyaye, ubera umupapa abana atabyaye, niko nsigaye mufata. Nsigaye mufata nka papa wanjye, kandi nawe mfata nk'umwana we, ndamushima cyane. Niki wamubwira Kenny? Ikintu namubwira, ndamukunda kandi akomeze kureba n'abandi bana bari ku muhanda afatireho. Hari benshi benshi cyane bari ku muhanda batari babona ubufasha nk'ubwanjye kandi bakeneye ubufasha, nicyo nabasabira. Si abana gusa, hari n'abandi bantu baba batari bageraho bigeze kandi bafite uko babigeraho babonye ubufasha. Nicyo kintu namusabira, yagenda azana abantu bose nk'uko yamfashe, ndamushimira namusabira n'imigisha ku Mana. Ibyo Kenny, avenir yawe cyangwa se ahazaza hawe urahabona ute nyuma y'indirimbo ebyiri umaze gusohora? Saza hanjye ho ni heza, harashayining. Mbere navugaga ngo ejo hanjye nihagaragara, hapo ejo hanjye njyewe natangiye kuhabona inyenyeri zigera mu munani n'ubwo icumi zitaruzura zimanuka. Proof demo bakubita vansi ya kabiri yo mu Mana y'imihanda, bakubita muri nicyo gihezi. Hari ukundi kubivanga, ukundi ni kubicanga. Ariko ugiye kubikuma. Bati iyo marine irekure urera imfura, bati gacishane kajya kure kagumi yo mu byayi gasubire mu kiraro, nega amaso haracyari kare nanjye nabimfura nabikora, aba nciye intege ngo naho nagera naho mudakeka burya nagera, aba nciye intege ngo naho nagera naho mudakeka soya nagera, cyo cyareka ndebe niba nabikora, ndageragesa ndebe ko nakira, ndakinagira ngo naho bigana. I'm not a shit say, I wear my way.
naragoswe iki nicyo gihe hey hey manu tubise mve munagihe iki nicyo gihe hey hey manu tubise mve munagihe nicyo gihe bro iki that's time iki gihe kugira ngo ukore mana nibakubone urumva so nyuma y'uyu muzigo se umuzigo w'umuntu umva uzakubita nka ryari mana mu kwa gatatu Kwa gatatu? Nagwagara. Ni buri kwezi. Kwezi ni ngo. Ko ntiye kujya damu ndo mu Rwanda mushya. Oh. Arabantu anya ndi ari umuntu muri rya boro. Ari abantu muri rya ndirimbo. Eh. Oya babishyize cyane cyane kuri ku kamera na postinge. Avuga ngo ngiye kuyu mwana gameze nka mu nayo zo Diamond gahubwo nuko barusha umucyo. Eh. Ko nuko afite akabiri kitoto. Eh, atebitoto. Naje gahita naka koko. Eh. Ko urya naka. Eh, ndabizi. Ako atebitoto rero? Yego. Eh, tarasha. Aho ndaga kwa fusi gora kugisa no kuntu gateye. Ba kamera mana kerekana neza fresh ka cinema bana. Bro, uri ku mucyo urenze cyane. Sha, merci man. Aki mani hindura ibintu. Umusatsi wari injwi rwabaye amarende man. Eh. Hagi wari injwiri ka. Akandi. Aho waburaga amavuta. Eh, waburaga amavuta. Tete protein. Reba we teto tereba ndagito. Ariko bari kuwibona. Eh. Kakantu. Karagaragara. Ntago wabutashyize amavuta mu mutwe rega ngo ugire umusatsi mwiza. Ariko wabutatwitse ngo ibintu bigende neza. Happy. Ntibishoboka. Ba bro nyine ndagushimira. Murakoze. Kugusohora ikiganiro. Agade kugisoza nyine. Imana mba ngongiye ahantu hose nyine akanyu ko gaciye mu ndashimira. Kubera ko byose ibintu byose bizana no gushimira. Ubuzima bwo ku muhanda n'ubuzima buranga utimo ku isi. Ni iki wakwereka abantu babona ko abantu baba ku mihanda cyangwa se bari abana batagira ikintu bashobora kuvuga ari mayibo zishobora kuba ziba gusa nta kindi kintu bashoboye. Oya ntago ari cyo bakagombye gukomeza kugenderaho umwana wo mu muhanda ajya mu muhanda bitewe n'impamvu abenshi bajya mu muhanda batewe n'impamvu kwanza si ukuvuga ngo abenshi bose bajya mu muhanda batewe n'impamvu hari abajya mu muhanda bitewe n'ubukire babaho akajya mu muhanda bitewe n'uko baba bakize noneho hari ujya mu muhanda bitewe n'ubukene cyane cyane ariko ubukene nibwo butuma abantu benshi bajya mu muhanda n'umwana w'umukire ari mu muhanda iyo umubonye uramumenya umenya ko ari wo mu mavuta ntabwo yarya umusigi ahubwo ntabwo yarya umusigi waba ari kagapu ni ibiryo byasigaye nyine bya bintu ujya ubona bamena hari ukuntu baza kubimena bishyushye zabimanure hano hanze ureba abapeti baba batambagira hano kigishyushye za keke ziba zarumye ndasabira abana ku muhanda cyane madura n'ibibazo tubura n'ibibazo ariko njye nizeye yuko bazavayo kandi nanjye nicyo ndi gukorera kugira ngo ningiraho ngera nayo nzahageze bagenzi banjye basigaye ku muhanda niho nyenyeri bafite imana niho kwerekana ko bishoboka bakuvinga abantu bakamenya ko ibintu byose bishoboka bikamera fresh bakabanatwika so by now iyo unyuze ahantu w'abana mwahora mwabaga muri kumwe muri ku muhanda musangira umusigi bakaba bameze gutya ubona bahinduka gute mu isura yabo duhura gakeya hari ukuntu ariko njya nambagira nko mu karitsiye twabagamo bakambona bakazakamera pisi bakagatesha wenda wowe wari utwihishemo ati wowe wari utwihishemo gusa bari bazi ko nkubita mu bintu by'umuziki twari utuntu twakoraga tw'amarushanwa nka bakoma mani hari benshi bafite impano benshi baba barenze umuntu benshi ariko nyine igihe cy'umuntu aba ari igihe cy'umuntu imana ikorera ku gihe benshi nyine naba mfite akantu nayo bakorera naba ntako mfite nkana bahakuraje gusa nabo bakamakuraje bakavuga ati mani nyine mukomeze muyige ntimucike intege ntaberekana se ntabagira like negative experience barahari maze kubona nka batatu ukuntu duhura hari ukuntu wenda duhura n'akantu mfite naraburerega kuraburiza bibaba natembereye gusa kugira ngo mbatere pisi twahura bagahita batangira akavuga ati kene yarakiza twiryaho ntabwo umuntu w'umuhanzi uzwi mu gihugu yaza hano nta kintu afite kandi mani baba babona nyine bo mani umuntu akubona kuri social media nta nubwo bazi ko nkikoresha amanyarwanda iyo muhaye nk'igihumbi ahita avuga ati subwo bro yuduhe ijana tukavunje ijana ry'idolari tukavunjisha tukagabana ehita bagati mwe nabyo munsi kandi reka tumenye nk'abasoza
yanga kurega studio gusa tugiye ikintu bita challenge kwaza ibintu bitatu kaza kubinsubiza. Are you ready? I'm ready. Uri tayari? Eh. Uransubiramo ibintu kandi ukubisubiramo niba byicara ukabisubiramo. Urasubira mu nyenge kuvuga. Ensha se Sasha chasse chasse sa soche. Vuga ka kabira kunda kavuga nyine. Eh? Vuga ka kabira kunda kavuga nyine. Ka kabiri. Eh Afrika ibe kuwe mugabane. Afrika? Eh. Afrika iri kuwe mugabane? Eh. Umugabane wa Afrika nyine. Ni umugabane wa Afrika. Eh. Eh. Okay, kandi iyo vuze TikTok wumva iki? Wumva ari nk'iki? Sinjye kukubisha TikTok mba numva nyine ari subiramo ry'amagambo. Hey, ungana gute biterwa no mukuru atari wabaye mukuru wakutsa kamera nda 35. Uri seri chande seri ya koko ndi seri 35. Okay, nta kibazo. Eh, so abari 35 ha ko numva tabangana ni 45 se. Mani 43 Okay. 32 wakoze? 22. Eh. Eh 32. Nibeshye 5 ngerega natangiye kumera menyo ndi mutoya abona mfite 36. Okay, cyane so bani. Kenny wakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu abakurikiye Legacy mujye kuri Kenny official kuri YouTube muri indirimbo ye nshya yitwa nicyo gihe mu supporting man umwana arashobye mwayibonye ni umuhanga cyane urumva. Nta nubona katari umuhanga twese turabizi uretse kwirengagiza so mu supporting mukore subscribe kwa Kenny official bona mukoresha ku ma status muhatwika abantu babone ko yasohoye ikintu gikaze vibing hakuna natwe kuri Legacy mukaduhe. Okay.